Eli, somebody up here in the Nanyan Jerumu. Abebe mezwa government abari ya habu yomunti insake. Abebe mezwa ito nurkurusto abu yomumu nchirzaye. Aba tahirobu genyumwe na abu yomunti insake. Na abara mchomu zina ya mkamaiti Yesu. Kama zina gandini ye kaba tangale pita. Tia manweko mborege iwanu. Nasi marhanga wizoba runyere yaba na wakachere. Eliyawo ishukuru, haba karitulumbi jeli yawo ishewu. Yeba ni mungawu, yeba ni Fred. Na angwana rumanyika nyumu azuti jezi na una hura na ashimero. Mweba rekombe keka ya kachere. Mweba re, mchiti insati kaitire mkamu. Nasi marhanga wawa ntumwena, haba nye ibanda, haba nye achen kwanzi. Nisi marhanga wa achen kwanzi na ibanda. Abantu bayo kutangshara. Mkatazo mchenda ni ebili ntorotire aritata ayangile kutiamu. Naisha niente zenye. Naisha nshanga kumtu wakumahamu. Apinda witu wana bantembera hubari ya. Kwa kaka kwanya wuna shangiri wani. Kuruwa shangiri ndinye mkumu chishaka. Kuruwa shangiri wa ntu wataruku mkunda. Waka wataruku isha. Kanti ya mtire mtai. Yebale mutaya hawizi na liyasami tunakachere. Nijere liye lizoba. Yebale mutaya hawekeji. Hawe itukumwe kutuwe zile kushende chazarwara. Himwaba weliwalia hawa nye iwanda. Tuka kwa tansane. Kuhunkawe itukumwe nwatragaha nwagenda. Baka antigireka ya kachere. Niyo ya wali. Niyona mutaya. Nabasi mawa na wei, mwebale wafutakutile mwuro mbara. Mwebale wafutuichiriza tukabateja kanyona mtai. Kandu mtai yebale kukuruza na nanyi. Omuyejika, echipo wazakora, tukatigamba hutuena. Tukatichiriza na hutu katikota. Shumtai tukatandikaje. Uligenduru wabata. Wakabali wanywani wakachere. Sabi aliyomuramu. Tatacha antira aliyomurumuni. Kachega rumkuru waba, rumkamaba, rumnyuanu wabu. Na haba kunda, na haba testanu wa mkunda, anuwa mburira muka murumuna, mkabarumunabu. Onuru wiru mwusasa. Nuhi, nga tuhi, na wakina tuwa gambaru wiru no. Kale. Kachega kari yomu gabi, umurumchi. Kachega kari yomu tunji. Mweba lecha na chaka chere wana wataba tunji. Mwuku wale wafana. Mbatele homo ngano mashuja wa arhangamu. Masumeka hii wali ya tigiraha. Neishari jile kufa. Umbirobiche. Yewa kwe lukushi. Yewa le mungamu. Yewa le fredu. Kanga licha harimu. Mweba le kumkunda. Mweba le kumtina. Mweba le kumpechiti nisa. Muka wakata hatenko ni yawe na mwene magembe. Haba bodaba heza kwe karakata mwaba amurra. Mkwe karakasa varga hubone. So yungi indako mkatu wa rukwete jenze. Tarundi so workusha nosha wa taringa ya nowa kachere. Kachere nowa hinda ruanzu nachi. Mpi indako ito bakani batumanyewa kawa nubatutina. Obumanzi nukwa pina. Ama kufa nubura runga soo ishe mutai. Kongo obumanzi nukwa pina. So mweni ya naga rukahabu gambo, yaba nye iwanda. Yaba nye iwanda, sumu kapstambe. Kulewa mtena ni ilomu yejika, basheja wa keisha kwa animanyona mtayo kutukaza kushende chereza nye ukurumu gambo. Na asaba kakere, ahagati ya basheja. Ukulomu tabani, akari inarimu. Abo ini, hainebu zanzu. Kwenye kumshweja kakosa, bari umaruma sinu. Kwa nkanka basha wa ntumumpe mtu wane sana si, bani chereza na uye chereza. Na haba nitalawa ntu wawa numrewa kuwa wainu. Kulichirumu nchua na batu wakore. Kwa hile joti iwa anda, nchua nukusimiri iwa anda niri izo. Kanga chabi hinda wa mkoro. Mwewa labi hinda wa mkoro. Tatana kachere kuwa aligile mkoro. Bazabu chere wakura batu wawa mkamba shande. Niri izo wa nwawa. Na imawa mporo na itutulieja yotu lewe. Hawa ni familia ya
yesherwari kunkava ka moito mpor baguma batwatiri yahanga yitu baruguma neto kaba chichiro muri Uganda yon kuingana mwenye na kwende mukabo Fredi naba sima habwekeji naba sima boko naba na barwari naba sima kure umwana arware ari mu runanyuge numutegekaje mukwatirije numukunda numuhabura mwe bare kutina kandi no dahanga bahunje ikindi mwatunga bakazi mu Rwanda gutakirwa kuko umaye rwanire ibintu byanyu rware ndware kabiheza ibitero mu umuntu umukufwa kwishe kunka mwarugarira kumwayo mbekagama mwayo mbekeka yanyu so umusejo mutabwetera kandi kuomeka no kutoya tebukwa mutagumana toya gumana yongera mureke kwihahusha na mwongere Fredi Jean Kamwete ni umugabo nakwe abantu wese abantu wakengwa ndi imani yohereza umugisha mudai imani yohereza umugisha uze amagambo meza ariko uri umuntu ngo umuntu kashobora nite kuramwa ugashobora ni kureme eh rero amazina baranita kwa George yenuye gakamba muri ukanga muri singiro na jaha utayira ngo ukwe mugabo uyiba yinyuzira bya bya mugabo umugabo uru mugabo uko ko njira mani ushira mu imbaraga ndagukunda mbona kuza gutahiruka abene data ntabwo ndi ubanjire ni ubaranja amateka amagambo ntabwo ari menshi ntamagaraga abana bacu baje aho twazanye bari bamurikiye bose hari umukobwa uraha hari umuhungu uraha uwanjye uwa rwankaruzi uraha uwabagenda yaba hari uwaje uwa rwanshwende muzi hano abana b'abantu babarebe babitegereze abana ba buzukuru baba babarebe aha bafite umuryango munini cyane baba bafite umuryango munini aha cyane bakiza ikintu cy'abahinda bazi gushudika bazi kubana kubera ko baba abandi bagize ingoma y'ubuhindi baho baba abandi nta mwami utamenya gushudika nashimwe abandi ko mutazazi bakiza umuntu witaga batangaye mani kumugisha cyane kabatangaye bamuha ishitori yuko bazanye babano hari gushima umuntu uri kugeza kuko imana iri guhera umugisha kuko baba yamuha ishitori agezeyo gukiri abana cyankiri bimukanye iwacu basigaye bakuru babo abasigaye bose bari bakuru babo abandi bajaje mwanya bahereza umugisha ese n'abarwayi baje kuko n'abagwezi baja n'abamukabije byaba ari byiza ntibagire vuba bakiza uyu baramwita mugisha Frank uyu niwe buriza bwanjye uyu rwatwende Sam niwe buriza bwe uyu baramwita Haida niwe rwakaruza mukuru wacu uyu nawe isi yavuye mu isi yitwaga Mushayisha uyu nawe ni uwanjye rwinjira rya kane uyu mugabo yitwa Kiza nawe ni uwanjye deni ukurikije aba nibo nazanye aho gutahira ukwe ibikuri gukereza amasaha kwe ngo uhereze inka nta bindi dushaka
kuruzi jibu gamu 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 ndi umuvandimwe wa mugabo cyangwa se turi abavandimwe turakora mu ishyaka tubana na mugabo mu ishyaka bita aine Yesu aine biona dufitemo muhaguruke abo muryango wa mugabo abamubyara mu buryo bw'umubiri muturebe natwe tuvukana nawe nimuze nimutana mutere intambwe mutambuke duhereze mugabo ibahashaye atagira usigarayo kugira ngo ababyara mugabo mu buryo bw'umubiri bamurebe cyangwa se baturebe koko mutinda kandi kudagara mu mukwe bamusaza cyangwa mukuru wanyu n'ifayini ingana n'imitwaro itanu ubwo rero mutambuke hatagira n'umusigarayo igihe ntabwo kitwemereye bari babyara mugabo mu buryo bw'umubiri mugabo ni n'umugabo mu izina rye uburyo tujya kukwinjiza muri famiri iyi ngiyi ni ukuvuga ngo turabanza tukakwigaho icyambere ugomba kuba uri umwizerwa ubwo wabyara mugabo mu buryo bw'umubiri mugabo mwizeye ko ari umwizerwa ikindi ugomba kuba ufite indangamuntu indangamuntu ni iki uri umuntu wagurizwa amafaranga n'uyambure uri umuntu wabitswa ikiganiro n'ucyandagaze uri umuntu nyine atari uw'abanyarwanda bita ikigwaruka turashima imana rero yuko watubereye umuntu mwiza umuvandimwe mwiza wamubitse ijambo ukarimusangana wamuguriza amafaranga akayakwishyura kereni urongowe n'umugabo mwiza urahiriwe birivuga ubonye umugore kaba abonye ikintu cyiza ariko n'ubonye umugabo wabonye ikintu cyiza umugabo uzakomeza ube umugabo mwiza w'umugore agirira icyizere umugore atagufitiye icyizere sinzi ko urugo rwakomera nawe madamu kereni uje muri uyu muryango w'abapasita w'abantu b'amafura baramukazi bawe aba ni basobukwe turekangire ngo muramu wawe ni pasita abapasita ni baramu bawe ariko abasigaye batwine ba kayangwe ba rwagasore ba mugisha bo ni basobukwe ariko ba mushumba pasita nyabanimba pasita nisima abo ni baramu bawe ariko rero aba bandi bubona batwine mugisha kayangwe rwagasore abakuramira abo ni basobukwe mwigarukireyo wabaye kuvuga ko bakiri bahasha yawe ukayanditseho amagambo ntabwo ari iyawe wenyine ni iyawe na kereni niyo magambo yanditseho mugabo izi senesi zawe zonyine ni ukugerayo ukagabana na kereni tanga isene wizishyiraho amategeko ni izanjye merategejo wenda kuvuga kandi utandikire rwagasore yesi maze muceganishe imana ishimwe cyane usinde n'igituma ujya kure imana ishimwe cyane mwabandwe mwibare kudutahira ubukwe mwibare cyane mugabo nta nubwo bavuze kantu ko gushima dukwiye gushima imana ni ukuri abantu mwibare kudutwerera n'igihe wafataga isene za mugabo wibare ni ukunyizera ikintu icyo uzi cyo mugabo ndamukunda mugabo ndagukunda kandi urabizi kandi turabivuga mwibare cyane amazina ni rwagasore ndiwanjyungure ubu bukwe bukozwe n'abantu abenshi imbere ya mugabo nyabwo yashatse abantu badafite base yari abyitayeho yuko ntabwo twamureka yashatse n'abagabo gera uyu mugabo yatubujije gushyingirwa aratubwira ati mugume inyuma sinshaka ikintu na kimwe cyo nsanga kitashyikiriye mugabo icyo uzi cyo nta kintu tutakoze ikintu cyose cyo muri cyabaye kibi mutubabarire ariko niba byabaye na byiza nanone mudushime abagiye gushyingirwa mu ibare n'abaduhaye imodoka mu ibare cyane ariko nawe murabira wibare nawe murerwa wibare ejo ishami ukaga ibidara byawe biraha nanjye ntabwo nigize nk'urushye mugabo twatandukanye buri kintu cyose igihe mugabo njya kumumenya naramukunze mvaho ndamubariza ndamubaza mugabo ko waje ukuze twiko twakuriye aha twigira ibanda aha mu biti wowe biti
arambira ati menya ati bwo basuri tonduraza kumenya ati cyambere ndumbwire nibyo ndabyumva yo kusubukuriye arambira turaganira nkunda mugabo neza nkunda nuwabo nkunda n'umukomoka numva ndanezerewe cekanisha none mugabo njanye kubanje numva ndaruhutse freda mbanje ariko abandi bubaka batama ubwo ngo tubaye ntabwo dufite ba data nabo basize amago cyose ngo imana ni kimwe kandi ndagisenguwe amago mutaye wibare amago atadusengeraho mugabo ejo bundi mpfusha imfizi urambwira uti rwagasore kundeba mufite inka nziza wampaye imfizi ndabwira ntabwo nakwima imfizi mugabo uvaye mperezi urakoze mperundi mujye mufatirana buriya imfubyi ntabwo zicurana amazina ni muramira sitembe umwana wa shagi nshima imana cyane kugira ngo mbe ndahangara bantu mwese imana ibaho ni mwinshi cyane mutabafite urwango niba no kumutwerera neza byiza mwiyandikire inzira imana ibaho ni mwinshi cyane kandi mwabakoze nk'imana mugabo imana ibaho ni mwinshi kugira ngo usebere byiza nk'ibi imana yibare buri kindi gihe cyacyo maze buri kindi gihe cyacyo imana yibare mu by'ukuri ndibuka burya menya umunsi uhagarara ku buryo bwanjye ukabukora nk'uko wari ushoboye nanjye nagerageje mbikora nk'uko nari nshoboye imana igondi mwica urabizi ndagukunda twatanditse urukundo turi abasore turi abana tuberanye turi imfubyi turahirwa badusigira amatungo turayatunga nkeya nangwa se nyinshi imana tubagabagiraho turazigira turazirinda wenda nkeya ziriho ziduhaye icyubahiro imana igondi mwica uwo mushito wanjye tugabirana umutima neza tugabirana ibitekerezo neza tugabirana ibihe neza tugabirana inshuti neza tugabirana isere neza tugabirana inka neza imana ikongere umugisha uhagarara ku buryo bwanjye nk'ubu ngubu ubukora neza imana ikongere umugisha bameze inka nyinshi ngo bazimaye umwe ashishije abamaye iyawe niyo yabanje gutaha imana ikongere umugisha urengera ku gice cy'iwacu umenya bakakuri inshuti yanjye urengera ku gice cy'iwanyu bakamenya ko uri inshuti yawe menya no kuntu agakura menya ubwo ntabwo bwakanze afite ntitwe twabanye twese kumusaba ni kubera ikintu nanjye niba nabatatu badusuye neza badusigiye n'amacandwe meza n'andi mpamvu bwa ariko ntabwo yuko amasengero twajyaga dusenga abantu batangiraga basenga kuwa gatatu tugatangira gusenga imana ibonye umuce niba gatatu ejo twajyaga dusengera mwose imana yagapfuyeho ubwo bamuhaye yajije gutanga zo nyuma mbanyika ubere kuba muri nawe mbere na mbere kamane nshimana yatuzanye twese igateranyiriza hano kuri iyi saha imana muheze amashyi yakoze neza cyane amazina yanjye banyita rwanda twenda gusitini nk'uko maze kubyumva bwo kuganira abandi b'umuhinda abantu b'imburoni iwacu niyo nkomoko navuga amagambo menshi nagira ngo maze mpagurutse abantu babanye iwacu mururu abaguruke mu marebe ko ni kure abatahazi ni kure kilometero magana ane n'izindi kuva iwacu ugera hano tubagendera iminsi ibiri rero kuba nimwicare rero kuba turi hano niyo mpamvu dushima imana cyane ntabwo rero kuvuga amagambo menshi cyane kuko amagambo menshi bayavuze ariko kandi bitambuza ko kujyana nayo nongeraho mwashimye uriya mwana umugabo mushima na mukuru we mushima kabatanga na mutayi n'abandi ariko ngewe cyane cyane ndabanza gushima kereni nahagurukiye mu murenge n'abandi byo nabashima ariko cyane cyane ngewe ndashima kereni kereni bibare bibare kuba umugore muzima bibare mama murabizi
umugabo yarashaje niko tubyita asigana abana bato n'abari byari muto baremera bamo maze mama nabo barankundira baramwumvira Imana ishimwe rwose umugabo ari ariko na mururu bicaye oke mugabo wibare wibare kumvira kerini ntubigiye kagarara gukora ibyawe wibare kunyumvira naje abyo nakubwiye warabikoze wibare cyane ibitabyemera ntabwo uriyama na kerini kerini we nyoko nta wundi uzabona ni kerini uriye kandi biba ari kuba utarabaye umugore mubi ukagwa mu mpfubyi zawe ari za wibyariye ari za mukaso ayibini ari za muramu wawe ukwemera neza uko ntubabayuke wowe mugore muzima rwose ugenda gushima ndagushima aribyo kandi kuba nkushimye mbihwere n'inka urakoze muzeyi ntabwo ni narangiza mbabare ho gake mbabareho gake nanyibwa kuri kereni ibare kereni muhaye inka nkongera gushima bashibanje nabi bahaguruke nkute ngo bajye ntabwo rero bakuze nabi bashibanje bara muhaguruke mwibare ariyo kurora kuna mururi mwibare kugwa mu rugo hano urwo rwa baba yarashaje abahungu barasaza yari kuruba cyariho mwari ko rwubatse nimwigeze mu mu ruganga buri gihe uko nta masanga njye ndi kure ariko njya kuza ibibaho byose byaba byiza byaba bibi masanga hano kandi nanjye ntabwo njya mpabura murabizi rero ugashima abantu b'inaha bose ukabatanga ntabwo mbi icyo navuga abantu bibanda ni imfura gusa buri gihe nzanasanga ibintu byose byakozwe njya neza nkasanga ibyo byakozwe utari mu ibari ikigo cyose kirakorwa ntabwo mbe nabanje kujya ngira ubwoba mbere najya kuzana sanga ubwa kabiri ngo naramenyere njya ku mbe nze nigendera neza rwose nk'uko bisanzwe nzi ko ibintu byakozwe kandi ko ngasanga byakozwe rero mugabo ntabwo nenda gutera amagambo cyane ibi byose iyo abantu bagukorera ubirore ube umugabo ubwo ubirore nabi ujye ubitura bamwe barakwitura abandi barakuguza nturebe ngo ubonye umugore ngo ube kagare uti noneho icyo navuga nakibonye ugize ubukwe ngo ubure kubutaha ugutwereje ngo ube kumukwerera ngo wibuke ibyo wakoreye ahubwo bazamo kabiri iyo baraguhaye umutwaro mu ibiri iyo baraguhaye icumi muhe makumyabiri cyekanisha musaza oke rero mwabagabo umwe n'abacyari bari hano mwibare kuba mwataye ubukwe mwibare ibyo mwakoze byose iyo batwerereye abagize bate rwose nabashima ndetse iyo bagutwerera iwacu nabiguhaye n'ibyo bagutwerereye nabiguhaye nibyo nari natwe nabiguhaye none nkongeyeho ni imana ishimwe oke urakoze umusaza imana iguhereza umugisha ducikanishe mu magambo dufiteho hano umuririmbyi uturutse mpororo ufite indirimbo ya famire mu mwanya ndenda kuza kumwakira mucikanisheho imana ishimwe kibumba muri uru rugo rwa gakeri ni umwishywa mwese abaje ahangaha mu biti byanyu ndabashimiye nshimiye abantu b'ibanda ba cyenkwanzi kubana n'aba bana igihe gishize naje ahangaha ubukwe bwa fred rwenda kujyamo ndababwira nimwaretse ubukwe mukabwegeranya bukazabera umunsi umwe ko mutazabona abantu bazabatahira amakwe rwa fred yuvuyemo ubwa mugenzi ubwa murumuna wawe bukajyamo ntabwo muzarusha abantu uheruka akabura abamutahira ubukwe kuko uriya yari yaratangiye mbere ntibyasohotse
ariko birantangaje ubwo bwa Fred sinabutashe hari amakwe yahuye mfite ubundi bukwe iwanjye ariko naramutwerereye ntabwo bwari ubushake bwanjye byarambabaje ariko inzigo bwarabaye bwabaye neza none birantangaje murumuna we nawe mu mezi makeya kuba agize ubukwe akagira abantu bangana bake ndabashimiye cyane bavandimwe inshuti z'uru rugo mwibare cyane mwibare guhangana babana mwibare kubabumbatira bana banjye rero umwana mugabo niba bavuga ngo umwana wanjye niba agiye gukanga ubwo ntabwo uri ikibyarwa ndiso wanyu hambere ngo mu myaka yacu abagabo abantu bavaga rimwe abagore bari bamwe ariko ubwo ntabwo umenyesha nta cyaha kirimo ariko nzi ko uri umwana wawe ataringaye bavandimwe rero nanjye reka mbanze nshime kabatangare na mutayi gakeri yari umusaza ukuze cyane umugore wamuvuyeho twari tuzi ngo ntabwo azapfa nabi ariko abo bagabo babiri baramwakiriye baramuzana buri kwa gakeri aho twamuhambye yari mu kazu kamwe k'ubwatsi gatyo ejo bundi rwari yari afite amazi abiri atatu ahangaha ariko none dore amazi ari ahangaha hari umupasita hano wabuze ngo niwoha nari n'inyoha banje mwibare mukomeze aho ngaho kandi ndashima na kereni nanjye ndagushima kereni ariko abana banjye ba mugabo na Fredi umurimo rwari yari wasigaranye namwe mumenye abana barwaye ubamenye cyane wenda mukasuriye nubwo yagira uko abafutamiyemo kandi ngo ntabwo azafutamira kuko ari mwebwe mushobora kumufutamira mujye mwihanganira nawe azabihanganira ariko mworore abana barwaye imana ishimwe abavandimwe abahinda n'abahindakazi bari aha ngaha ndashima kabatangare kuba barakomeje kurunda umuryango w'abahinda ndibuka muri 72 nigeze kujya aho bari baturetesha abo bahinda bamarume barimo bamarume babyara bavuka na mama kamuhangire cyanyiri gakeri bari batuye hamwe ishanju ni namukaga kujya gushyika ishanju n'umwari bari hamwe cyangwa wandi muri rambo muri kinani kuva muri kinani kugera muri kinani n'ibiri bari hariya buremezi mu biduku bari hamwe abagabo batuye hamwe cyane none abashima kabatangare kuba yarakurikije uwo yaributse base uko baturaga ugateranya abagabo babahinda hari ubwo njya mbivuga ahangaha mwumva bamwe batabyumva ariko nzi niba hari n'umuhinda umwe wizanye ariko abandi baje bakurikiye kabatangare niwo wabafashe ukuboko kubabonera amataka ngombwa ndagushima kabatanga aba bana babimenye bana banjye ndashima imana ikora ibitangaza imana hari ibyo hari ubwo inyura mu muntu nangwa se ikanyura baravuga ngo iyo imana ikureho icyo bareba ugashyiraho ikindi amambere ahangaha duhamba arwari hari ikibazo cyabayeho hari mushiki warwari wakererewe kuza isaha z'ingara ngo bagomba kubaka igituro ndabyanga ndabwira niba abize sene zihari zitubaka igituro iriya nzu yaguye yasenyutse azitangiye zubaka iriya nzu zisakara iriya nzu ariko ndashima uwo mukobwa yararakaye kubera ibyo navuze ibyaho rwaye ubwatsi bwo gusakara inzu yubatse inzu ya buroka iriya y'umureba ndamushima uwo mwana w'umukobwa nubwo adahari ahangaha umukobwa w'umusazi cyane utari umusazi ukubitana n'amabuye ariko wumva nabi yararakaye akora kiriya mujye mushima abana barwaye mujye muri kibari gasha mujye mushaka musure kibari gasha dukoreye umurimo w'amani utashoboka watunaniye niye twebwe abagabo bavandimwe rero ndabashimiye abana banjye abana banjye menye abagore banyu ibintu ni bikeya utana n'ubwo uri kuzajya kubona uwundi birakomeye mu menye abagore banyu
basubiranye n'abagore umenye abagore banyu mujye mutugisha inama hano hari baso banyu hari inshuti za baso umenye abagore banyu imana ibahe umugisha mwana wanjye urakoze mani bereze umugisha imana ishimwe maze ry'amagambo yanjye akunze kuba make cyane